Reka rero tubahe ikaze abakurikiye Impinga TV, nizere ko mukomeje kumererwa neza aho muri mu bice bitandukanye cyane by'isi. Abanyarwanda, reka tubashimire mwese mukomeje kubana natwe, twagiye tubona ama comments, twagiye tubona ama message mukomeje kutwandikira. Nukuri Imana ibahe umugisha, kubera yuko ni inkunga ikomeye, niyo ubonye ikiganiro cyacu ukagisangiza abandi, ni ibintu bitugirira umumaro cyane. Kuri uyu munsi muri kubona umubyeyi wacu imbere yacu, twebwe twabashije kumenya bikeya, ni ukuri umutima wacu wakozweho. Tujye kuganira nawe kugira ngo umuntu wese ufite uko abayeho kandi yatakaje ibyiringiro yongere agire ibyiringiro ko Imana ikora mu buryo bwayo. Imana ariyo yonyine igena ibyigena kandi ikabigena nyine mu buryo bwayo yabiteguye. Amaze imyaka 14 yicaye aha ngaha muri kumubona, agiye kutuganiriza gatoya. Muri iyo myaka 14 murabyumva yuko ntabwo yatubwira ubuzima bwose yaciyemo, ariko agiye kudusangiza gatoya uko yabayemo, umutima yagize kugira ngo n'uyu munsi aba gikomeye, aba kibasha guseka, yatwakiranye umunezero, yatwakiranye ibyishimo. Niriye banga yakoresheje ayatangira twibwira, hanyuma tuganire twayikaze mama. Amen. Imana ishimwe cyane. Nanjye ndi umuntu w'umurwayi maze igihe kirekire nyine mu buryo bw'uburwayi, mbega mbaze igihe maze, ndamaze imyaka kuko 14, ubu ni uwa 14 ngezemo. Nitwa Muja w'Imana Judite. Ubwo rero ngifatwa nafashwe ndibwa mu ngingo zose, nkababara mu ngingo, amagufwa akampekenya, nkagaruka ibyo ari byo, nkajya nkomeza nkabigendana mu myaka nk'ibiri itatu, ubwo nananiwe kugenda nguma hasi nongera kugenda. Cyakora Imana yabanye nanjye mu buryo bukomeye, nakomeje kubigendana yewe mu buryo nari mbese bitero bisa naho byari binyigabyeho vuba vuba bikurikirana. Ubwo abana mfite abana bato cyane kandi tugihunguka, ariko Imana ikomeza kumfasha pe kugira ngo abana bige, byose byari ibibazo. Kandi noneho n'ubwo burwayi komeza kugenda bikurikirana gutyo, ariko Imana igenda imfasha rwose, ntabwo yambaye kure. Ibyo bituma natanga ubuhamya bwo kuba Imana yanyitayeho, kandi nyine bijya kuza ntabwo byantunguye. Imana ijya ivuga ngo nta kiba ku ntore zayo itabimumenyesheje. Nanjye niko byagenze rero, ntabwo nari nagatunga telefoni pe, ariko telefoni yarampamagaye mu nzozi, numva telefoni yarampamagaye mu izina ngo bikomeye biraje, ariko humura turi kumwe. Ibyo bikomeye nibaze byari byose, uyu muntu uzaba ubwo umpamagaye n'indi nkunzozi, ndavanga mbese ngurinde se ngo nitwa Karuhura ngo humura turi kumwe, ngo nubwo bikomeye. Iryo jwi ndaryumva nicuye, nibaza telefoni, nibwo nari nyumva telefoni ihinda mu ntoki zanjye, nibaza ibyo bintu n'ibiki b'imbere urujijo. Nuko hamwe n'uko Imana ikora ibitangaza, nari namaze gukizwa kandi nari nkizwe muri iyo minsi ya vuba. Iyo nza nkutaza Imana nta nubwo mba narabyakiriye pe, ariko noneho nkomeza kubitegereza, abantu wenda byabikomeye Imana yavuze se nibi. Muri icyo gihe biti ntabwo ari byo, buracyo ko bukeye ntangira gufatwa n'uburwayi, rero ntangira kumva ngenda mererwa nabi, mererwa nabi bidasubira inyuma byihuta cyane, nyine uburwayi bwiyongera. Nza kumenya rero ko ari Imana hari yari yambwiye, ngendana nabyo ndakomeza ndihangana, ariko bikomeza gukura, ariko hamwe n'Imana nkakomeza kumva ijambo ry'Imana, nkumva ibintu birangarukamo. Imana iza kumpa umurongo uri muri Bibiliya, muri Yesaya, ndumva ari mu bice niba ari 47, ahantu bavuga ngo ngucishije mu ruganda rwo kubabazwa, ngo ariko si nk'ifeza, ngo ninjye uzabyikorera, nta cyatuma izina ryanjye ritukwa kandi icyubahiro cyanjye sinzagihundi. Iryo jambo naryimvingiye naryisomeye muri Bibiliya, kwa kuri umuntu agira gutya kwasaba Mana, iyo Mana narayibonye. Iryo jambo rikomeza kumbamo, rikomeza kumba mu byo nkora byose, iryo jambo rikaza, uburwayi bugenda bukura, bugenda bukura, ndenda kuyaho ndemba, ariko nkomeza kubirwara, kubigendera gutyo. Mfite iryo jambo rikakomeza rikanzamo uryo Imana yari guhaye, sinzi uburyo naho waryihishe. Nuko kuronza kurimba gutyo, kurwarira hano birananirana, njya kurwarira kwa mukuru wanjye, kubera ko hano nasi nari mfite umurwaza, ntabwo twari turi kumwe agomba kundwaza. Ubwo narwariye kwa mukuru wanjye rero, ubwo naje kuyigira bigenda byiyongera,
ibikomani kuri bitangaza ntabaca kubabwira ariko ni nk'ubuhamya nabyo nabivuga ntabwo ngiye nibazaga ko najya no kwa muganga naba uri impunga kwa muganga bikuri aka kaguru kari karimo kuvuza amenyo ayo mazi yazaga yaratembaga hatembeye hagacika ibisebe kugira ngo mwabibonye niba hari umuntu yatsinze none wagacika ibisebe bya bisebe ukajya biza amenyo inyo zikagenda rwose ku buryo bugaragara nkajya mfata kiriza zirimo zinjoba nkayagera gutya nkajya ndumura amenyo ubwo banjyanye kwa muganga inyo ziba zirimo gukura ari nyinshi cyane ku buryo nangeje kwa muganga ari ikibagabaga niho nabanjije kuba inyo ziza banjyamisha kuri burankaranu nabaja kubonana n'abantu bihategereye abandi nuko ibinyo byo kurabara byo bakajya boza ibyo bisebe bakajya gutembonera ibinyo biragabanyutse Imana ikomeza gukora ibitangaza cy'igisebe cyatinze gukira mu buryo bukomeye ariko kijya gukira kikongera kigacika ariko ya mana ikora ibitangaza mbaye ubuhamya bw'ukuntu rero Imana yansanze umuntu araza yamubwiye ngo genda ku muntu witwa kanaka nako ku muntu utuye hano hari igikundo kwa mukuru wanjye usengera muri methodist ugenda ubaze baragusoba barakurangira hari yaje ataza aho ajya pe aturutse ahantu ngo yitabishenye muri gitaramo ntabwo twatumuzi nawe ntiyaratuze araza aravuga ati rero hano mufite umurwayi uyu murwayi Imana iravuze ngo hagiye kuboneka inzira yo kujya kwa muganga ubwo nta nubwo twabitekereza ko najya kwa muganga hagiye kuboneka inzira yo kujya kwa muganga ariko mugiye kujya ku rugamba rwo guca kaguru bagiye kuzamuca kaguru ariko muramenye muzemere ko kaguru bagaca urwo rugamba mu rwanyi muzi ko ari intambara ndakubwiza ukuri ubwo nayo bahe ikibagabaga ikibagabaga areba ko gaca birabayobera igihe cyaje kugera rero bati sehashika bongeye sehashika bati turakohereza sehashika bagufatira ibizamini bafite ubushobozi bwo kubifata babijyana Faisal babijyana ibitari bapime barebe none uburwayi nibugaragara babone icyo bagukorera bagaca batagaca ubwo nabaye nkigera sehashika rero bakajya bari ngo nuko gaca nta rindi jambo nta nubwo ibizamini tubirirwa tubikora biragaragara ko ari intuza kanseri reka dakubera rya jambo ry'Imana Imana burya iratumenyera ibiri imbere twe tutazi Imana natekereza byanjye mwavuze umuramenye kakaguru ni mwemera bakagaca hazavuzamo ubundi burwayi udashobora no kumwica iryo jambo twarigendeyeho mukuru wanjye wari undwajije kubera ko ari wantanze no gukizwa ni wanyereye imbuto ngo ugira ngo nkizwe akajya mbwira kubera ububabare nari mfite rwose ngiye kureka mbabarira ejo ntabwo kazararaho bazagace kuko aka kari kakiri kazima numva nakagenderaho abaganga uko baje mu gitondo muri turu bati aka kaguru turagaca tuguhe imbago insimburangingo reka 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 bakomeza kubyanga kubera bya jambo ry'Imana igihe cyaje kugera rero Imana koko wa muntu Imana yatumye aduhamagara kuri telefoni atubwira ati niko ko namenye ko mwagiye kwa muganga bimeze bite rero mukuru wanjye ni wamuhamagaye ambwira ati bati twageze kwa muganga ariko rya jambo ry'Imana ryabaye none batumereye nabi ngo bamuca kaguru ati reka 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 ati mureke dusenge asengera kuri telefoni asenga arangije aravuga ngo Imana igiye kubyikorera biratangaje umugabo umudamu witwa Mujawa Maria Jean Dalik niwe wari minisitiri w'umuryango warya ubwo yaje gusura muri umuntu we warugwariye kwa muganga muri icyo cyumba twari turimo nk'ababyeyi araza ahageze ati si kundi babandi bari kumabuye bahavunitse uriya mukecuru arwaye iki kwa kundi wumvise natwikiraga tugatera urwenya nari wa muntu utamenye mu maso yanjye niba hari ikintu ngwaye haravuze uriya mukecuru ubundi bimeze bite kundi bari mu kwiganirira arwaye iki buriya muri umuntu atakaba ati genda umwegere maze akwereka urwaye bwe yaraje ntikuru yareba hirya ati niko ibi ni ibiki mutekereza wafashwe ute ntajya simbizi nabonye ibintu byiza ntuzi nta kintu cyakwije nta kintu ntacyo rwose none se ubu ngubu kwa muganga bakubwiye iki ni kwa muganga barimo kumbwira ngo banca kaguru none se mutekereza uko naciye mu hariya kuri centre de sante yacu aho mu kibagabaga bakambwira ngo ibintu bashobora guhita bagaca ninge se haje kaba ntangira ibizamini ese ibyo bitazami barabifashe ntirekada ntabyo wafashe bakakubwira ngo baguca kaguru ntinyi ati kubera iki none se ndabizi ko ariko bahora bambwira kandi rwose sinja urashaka se ko urabyemera ko bagaca ntirekada mwese ko banzaniye amafishi bavuga ngo babanze bamfate ibizami bareba kandi ibyo bizami bakaba batarabifashe banca kaguru bakurikije iki ntange ntabwo nabyemera yaragiye ajya mu masaha ya saa sita
ajya yasanga abaganga bamwe bagiye kuruhuka ariko hasiga kwa muganga niho ajya habura abasigaye ho rero ubwo agenda asanga na baforoma barimo na baforoma kazi ati niko nimumbwire uriya mukecuru wariye ku gitanda cyama 21 mu muvura iki ko nchimye abandi bo ndabibona ko murimo kubavura uriya we mu mutegeke kimu muvura iki ngo rero ngo twebwe ntago twebireba ngo arabaganga bakuru bazagakora turu ngo niba baduteye kujya dukora mu mukorere iki ngo tuza kirya gisere mugamo utegeje ko bizagenda gute ngo bavuze ko bazamutakaguru none se mu mutakaguru mukurikije iki hari ndwa mwamusanganya ngo bavuze ngo ntago baramusuzuma niba mufatira bizamba none ko yanyibwiriye ko yaje hano bamubwiye ngo aze mu mufatira bizamba ngara bifashe ngo ya none mute gutakaguru gusa mupfa gutakaguru ati ngi mbabwire rero ubu ngubu muhinza hingira igiti akagi cyama mahaje yose ibintu byose bibi akagihingira neza akagishya gutaka none nkamwe mumumba yuko umuntu mushinzwe ku kumenya ubuzima bwe mwamukorera iki mumva uko rwita mutema mugashyira hanze ati ubu ndo ndagiye ari kwa kabiri kwa gatanu mbaye ngarutse ngasanga uriya mukecuru nacyo muramukure muzasobanura icyo mushinzwe hano muri ibi bitaro ahita azasaba baje bamukure bamukurikiye araje arambaza witwa nde mubwira amazina yanjye akira nomero za telefone urumva ampa nomero za telefone ya ati babaye bagarutse kukubwira ijambo ngo bagutakaguru uzampamagare kuri pe ndandika inomero turazifata ntabwo bongeye kuvuga iryo jambo bahise abaza bamukurikira ahubwo mukecuru witwa nde unaturuka unaturuka hari witwa nde erega turashaka kujya tujye tukujyane muri side op tugufatire ibizami tujya kubipima ku mutima ndabona n'ubwo none we mpita mvuga rya jambo imana yavuze bizabyikorera kandi koko yarurwanya ubugamba nuko ubwo hari kuwa yari kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane ubwo banjyanye muri salidope bajya kumfatira ibizami ubwo bari barimo kuzanira amananiza avuga ngo iki ngo dore ubungubu iyo tujyanye ibizami ngo nk'ibi ngibi ngo dushobora kubijyana ibutare bikabura ushobora kubijyana muri Pfizer ngo nibakwiteho ngo akamara amezi abiri atatu ngo muri iki gitanda cyo mu nzu ya karindwi ngo uvuze ukuntu gikenewe ngo imodoka zirakora agisida abantu bakagira ibibazo bakaza intuza igitanda cya mbere muri karindwi noneho dukinaho ntabujye mu rugo cyangwa tubujye niba udashaka kwivuza tukureke ubwo nibwo bavuga bawudukoreye uhitira bwoba ngo nibijya muri Pfizer bizatinda babijyanye ari ku wa kane kwa gatanu kwa gatandatu ku cyumweru ku wa mbere ku wa kabiri nibwo bahamagaye uyu nguyu ngo ntazabire agenda ajya kubizana batarebye indwara bakayibura barebe indwara bakabura ese ibi ni ibiki basanga batazi ibyo byo sinzi amazina babyise sinamenya ngo ni umwingo wo mu kaguru ngo ni ibiki byo gushakisha ubwo nta kindi twakora bahita bangira ku nshinge bahita bampa binini byitwa peridinizolone ni nabyo byanzamuriye isukari nyinshi diyabete irazamuka kubera ko icyo gihe banteraga insuline nayo maze kuziramo na diyabete kwa kundi bantindanaga niko diyabete yagendaga yongera kubera kuguma hamwe ntanyeganyega ubwo batangira kuntera inshinge za diyabete kuva ubwo bakajya bampa amarandevu nkamara uko imeza abiri kwa muganga bateta numara iminsi 15 batakugarura mana ngaho mu muhanda ngaho imodoka aba bakaruha bagaterura bagashyira mu modoka kugera ubwo noneho kandi ukaguruka abaparalize ntikabe kagihina aka ngaka niko napfaga kugendera nako kahise gafatwa ngo noneho amaguru araparaliza yose kugeza ubwo ubu ngubu ejo mu cyokora ubwo mu gihe cy'imyaka hari nk'itatine ndetse hari nko mu wa gatanu nibwo hari umuntu w'inshuti y'umwana wanjye yaraje aravuga ati se kuko uyu muntu muzakomeza mu muvure ngo umubyeyi ari kubunya avuga ni maneri nuko bati ibyo aribyo byose ntabwo umuntu mwamuvuye kabiri gatatu iyo umwaka ushyire imyaka ine yose bakisuzuma umuntu nta muti bamuboneye bimeze bite ati rwose njyewe ngiye kuzatongana n'abaganga yari inshuti ye ubwo baraje rero banjyana kwa muganga wangejejeyo ahita ajya kubatongaza ati mukurikirane amafishi y'umuntu imyaka yose mumaze mwumbuvura umuti mwamuhaye mukabona umworoherezana n'ubu mukimufungiye hano kwa muganga ni uwuhe niba byarabananiye ahubwo uriya mu nzira niwe dutegura tugira gutekazanira no kuba mu nzira muduhakanire basi twemere twigumira mu rugo icyo gihe nibwo bakurikiranyije koko ibibazo uko bimeze barareba imyaka imiti yose bagiye batanga n'iki babona ntacyo birimo gutanga bati rero mutubabariye pe twarabakereje ku buryo bwumvikana uyu muntu nimubishobora muzamujyane hanze kujya kumusuzumira kuko indwara twebwe yatunaniye
none nta kindi twakora kubera diabete yamuzamukanye turashaka ko tubaha icyumweru muri hano kwa muganga noneho tumushyire ku rugero tugende tugabanya bya binini twamuhaga kuko tubona n'indwara yananiranye yayoberanye ahasigaye nitwumva diabete imanutse mucyure mu mujyane kwa murugo muzajye tumwandikira ibinini muzajye mubimuhera mu rugo nuko byaje kugenda rero bari bamaze kundambirwa kandi nabwo iyo ikiryo uyu nguyu atajya inama uyu mwana wanjye atajya inama nabo bagenzi be bari kumwe ngo bumve ukuntu bagomba kumuha kwa muganga n'ubundi ntacyo byatangaga urubo mba nyiri iyo ndimo cyangwa se mbonera naguye no mu nzira uko barambwira ati rero atugura ati diabete iramanutse na miti yose twaguteraga byose birabihagaze fatira ibyo wirire ugende mu rugo kuko icyo gihe ngo nari maze kugira n'abasirikare banjye ntabwo nari ngifite bati ubwo rero kubera ko abasirikare bari bakeya naho kwa muganga hahandurira n'izindi ndwara no gutaha ukajya mu rugo ubwo hari muri 2000 na kangahe sinibuka eri niba waba ubyibuka ubwo rero iyo myaka uwo mwaka byaje kugeramo nahise ndanicarira mu rugo kujya kwa muganga ndabyihorera ariko none ya diabete ikomeza igenda izamuka yajya abaga yandembeje kuko arambwira ati nubona bikomeye n'ibizajya bikomera muzajya muza mufite intuza inomero z'ifishi muze mushakire ici fishi muganga asuzuma tugera tubikora gutya tugeze aho biratunanira pe dusanga ntacyo bizikiye mu bizamini bari babuzemo indwara ntibakumva nta ndwara rwose bamenye cyose ibyo ntibyo kuvuga ngo n'umwe ngo se ukuntu wabyibazi ngo n'imisi noze ngo niko bavuze iyo ndwara ngo yitwa ariko ku buryo tutazobanukirwa ari ibiki gusa igitangaza cy'Imana cyo cyari kimaze kuba ukuguru kutagomba gucibwa nk'uko Imana yari oya Imana yari yabivuze na n'ubu yakomeje kukarinda n'ubu ngira urubanza n'Imana pe iyo ndimo gusenga ndavuze Imana koko ko wavuze ngo akakaguru be kugaca niki utegereje ko bizigenda bite bizagenda bite niki kizakorwa gira icyo ukora koko n'ubundi waravuze ngo akakaguru be kugaca undi mudi mukambwira ngo mbese kureba nakakafashwa Imana icyatumye ivuga ngo nakabe kugaca yareze ko nakakazafatwa noneho bakanje amaguru yose hari igihe nyambura na gutyo mburanye Imana rwose nkavuga gutyo nagira nkumva umutima umwe kambwira uti nyamara wenda Imana yabibonaga ko nibagaca nakakazafatwa bakayaca yose naba n'ubu baratwikira babona n'ubaca no gutera bagafata nsanga wenda ari igisubizo cy'Imana kandi n'ubundi ngiye rwose hamwe nuko Imana iri kumwe nanjye iminsi ndinze ni myinshi mfite ubuhamya bw'uko Imana yambwiye ngo mbese uramutse ukize wakorera iki Imana higa umuhigo wahigurira Imana bavuga ngo ngiye nzatanga ubuhamya ko nakindi ntashobora ariko nzatanga ubuhamya kimwe n'uko ubuhamya Imana yabwerekanye yarabwitangiye iki gisebe cya aka kaguru kemeye kagakora iki gisebe kiri hano ni ubuhamya buhagije ni ubuhamya pe nanone kandi abantu banzi ni benshi nabo ntamenya yenaye naravuze ni Imana rwose twari turi kwa muganga hariya ukajya kubona ukabona umuntu yatutse ari yafashe ibiryo akagemura akabitwara akajya kumugemurira umuntu atazi naravuze nuko abantu bagiye batugaburira tutabazi pe nanjye numpa amaguru mazima nanjye nzajya nkora ibishoboka haba rimwe mu kwezi haba gihe ki ariko nsura umurwayi kwa muganga ibyo nabyo ni nk'umuhigo nahiga Imana ariko nkurikije ko Imana yakomeje kumbwira ngo humura turi kumwe humura turi kumwe nkagera kure nkababara cyane Imana ikambwira ngo humura turi kumwe icyo nababwira cyo ntanze nanyinjiye kwa muganga sinigeze nsonza pe kandi muri icyo gihe bigitangira malaria yarakira umunyeshuri adafite nkari kiraka aha ngaha hari hari amatongo y'intambara yarangiraga twebwe kuko dutuye hano hafi ya CND ibisasu byazaga bikubita kuri CND bigasenya ibi byose twe turiye mu matongo nta kintu cyo kundenyera nayo mfite ariko ntanze arayigeze kwicara kwa muganga abantu b'inshuti bakaza abandi bantu bakaza twaryaga tugasigira n'abandi tukabaha urumva ntabwo inzara yigeze inyica ikindi sinabuze ishuka yo kwiyorosa ni wo mwenda nambaraga n'imyenda yanjye ubu ndayifite ariko sinayambara nawambara se nari gushinga amaguru ariko sinabuze umwenda wo kwambara ikindi sinabuze n'ishuka yo kwiyorosa kandi ibyo byose byakorwaga n'abantu Imana yagendaga yohereza ikindi rero na jambo ry'Imana sinigeze ndibura Imana yakomeje kujya ingenderera abantu biyo bishyira hamwe
amakora ari byakishyiramwe bakazano bakayicara hose akuzura bakanyigisha nkumba naye nagiye kure nkumba imana yongera ngaruka gatuza uruma ubu imana yacyandinze n'ubu rwose mbese hari abantu igende ikoresha nkumba ubuhanuzi no muri radio ndabwumva ne hose hose nkumba imana iri kumwe nanjye buriho nakurikiza n'ibigenda uko bigenda bukeye biza biba bibi abona biragenda bicogora imana ikabindindiramo nkajya muri koma nkayivamo sango kuboko kw'Imana kundinze pe nubwo buhamya naho abantu ni ibintu birekire cyane Imana yakoze nabaje gusobanura byonyine mu byumvi yo myaka yose ngana gutya abanyira aha ntarapfa kandi ndavuga ndanarya iyo ndiye kandi abati tamere nabi kana wenda ndarya n'ukuri kose kandi kubani komite kamfasha mbese muri make ntabwo numva nari nagira umutima mwe wo kumva natuka umuntu wenda ngo angiriye nabi cyangwa ndebye nabi nakomeza nkihangana bamwe bavuze amagambo menshi bantu b'Imana hanze aha ngaha nkumva amagambo ubwo ijambo numva nshaka kubabwira ryambabaje kandi Imana ikabimfashamo ngatuze umuntu yigeze abwira undi muntu yagiye kumusuka inweri arambwira ngo umwana wanjye yitwa Nepo ngo Nepo ngo natanze Nepo ikuzimu ngo kugira ngo ambere igitambo nkire narababaye pe nk'abana namwe mu byo umwana umwe umwana wawe w'imfura ari imfura ariwe nari mfite wenyine ni nk'aho ari we wenyine twari tubiri twonyine nabwo mbuga n'Imana n'ubu warakoze kuba mfite utu twana mbona uwo mwana wanjye aragiye narababaye birenze kubabona noneho icyo kintu cyaje kintu mu bintu byose kuba narwara nababajwe na byinshi pe ariko ayo magambo yarambabaje ndaserera umutima uraserera uyu nguyu yavuye ku ishuri ati ndabimubwira ati ariko mama kuko ngose ibyo byagutera kurira koko ukajya ari ukarira bene uramwira ni nk'umusazi yavuze akumva ibyo avuga abanza mwikiriza ni bakeye ahubwo azigaya natuza ndateteka ariko nenzi ko nzamutumaho akaza nkamubaza iryo jambo aho yari kuye ariko nageze ndatuza ndateteka hamwe n'Imana ariko menye ko ari ijambo ry'Imana utuze kuko naje kwibaza igihe cya Yobu umugore yarinda kumuhururiza inshuti zabo timunjye namubwiye yanze kumva ngo tuko Imana ape tumuhambe cyangwa se bigenda ukundi none Imana andushya ubu ngubu birutwa nimuhuze namwe mumfashe kumuhana nanjye aho ngaho nagenda nahagiraga nakwibuka ibyabaye kuri Yobu nakwibuka ukuntu yakomeje kwihangana akagira ubwo bwira umugore atumva ntabwo waba umugore w'umupapa ngo ubana yaduhaye ibyiza noneho n'ibibi n'ibiza tuvuze induru niko Imana yabyemeye nanjye umwana amaze kumbwira gutyo Erika amaze kumbwira gutyo ati rwose wamuhanitse bene ukora umusazi ariko uko bimbwira gutyo nawe ntiyarabuze kuba byaramubabaje ariko yabonye kugira ngo nturice yabonaga nasaze numvaga nasaze nuko kugira ngo nturice yavuga ati mwihorere mureke ubwe urubanza ruzamuzaho nubwo azigaya kuko wazabibwira bamwe bazamuseka urumva nuko iyo kintu cyarambabaje ubyumva nicyo kintu cyambabaje mu buzima bwanjye kuva narwa indwara nayirwara ikambabaza pe mwarira amarira akanshiramo ariko igihe cyose njye nibuka iryo jambo Imana igakomeza ikamfasha ariko iryo jambo ryarambaje wenda kuri uyu munsi situation urimo hari byagiye bikira kuvuga ngo ntago hari ububabare bunini cyane kuri ubu ngubu wenda umuntu udukurikiye muri aka kanya ubuzima bwawe buhagaze gute kwa muganga uracyajyayo kwa muganga bagufasha iki bihagaze gute kwa muganga rero baje gusa n'ubihagaritse kwa muganga n'ubundi iyo byankomeranye diabete yazamutse yambanye nyinshi abanyine baravunika bakanjyana pe nk'uko muganga yabivuze kandi kenshi banjyana ndi muri koma n'ubu ngubu urebe kugira ngo banyemerere kugira ngo ambulance ize kuntwara hano mu rugo mba napfuye pe ku buryo atabona uko baterura ngo bajyane bageze ku modoka modoka ihagaze ku muryango hano ntabwo ari kure ariko bazanaga ambulance kuko ivitemo ingobyi bakaza bagaterura bagashyiramo akajyana muri ambulance kugira ngo ambulance yemere kuntwara urumva ko nabo babona narembye koko njya muri koma kenshi nkajya kwa muganga bakagenda bagerageza bakagerageza nkabona yamana inzuriye so kuvuga ngo ni muganga babikoze ariko kimwe nuko hano mu rugo batanyifasha hari uko nureba ubona umuntu wawe yarerembuye amaso pe ukabura icyo wakora ariko muganga we aba afite icyo akora aravuga ati nanapfa ndapfunyapfunya ariko none wowe kwa muganga nagerayo hakaba igihe bicogoye gucogoye buhoro nkagaruka mu rugo ariko ndakubwiza ukuri ngo ubu narinda aha ngaha ikintu kingoye kinyica nuko nabasha kwinyeganyeza amaboko yarabyimbye murabibona amaguru nuko rwose dore ko reba ukuntu bingana ubu sinashyira hejuru naragagaye sinshobora kuzamura amaboko nkukira hejuru ubu sinakwikura mu mutwe
sinakwikarabye mu maso no gukora mu ntoki ngo intoki uramona ko zarambije ngo zirambije ufata ikintu ngo be nakora ubundi nafataga icyuma ngahata ibyo guteka nkagira gute none ubu ntibigikunda sinkifata icyuma ngo bifunde nuko ubwo rero urumva aha rero nicaye aha nicaye rwose mano nibisebe gusa nibisebe gusa ubungubu kunkarabye mano yo mu ijuru haragahema muvandimwe yarwanya haraka arakama bazana gutya bakamerika nerekeye hariya bakakinjizamo kamara kugira hariya bakangarwa gutya bakagakuru ubwo nkakicaraho bazana ga hano mu mutwenda nakunama gutya umuntu akogereza hano umuntu ariko nabyo ndabona bimaze kunani sinyuna magongere nkaho kubera aha harabyimbye aha harabyimba ku buryo ntashobora ku gwika gutya ngo ngere hasi nuko bagakora ibishoboka kandi babacije turi mutwe ubundi no gukoreshaga bagahanagura bagahanagura nuko bakarangiza barangiza bakaza kumpirika cyakindi bakagikuraho noneho bakaza n'ishuka bigaturuka hari haruguru bakayikurura bakayincisha munsi bagakuramo iyo ririmo nuko mbayo matora yanjye ntabwo igitambaro cyo ntikijye gipfura yewe yaranashaje ahubwo no kugira ngo wende babe bagura n'indi bayishyireho sinabaza n'abantu benshi baza bukanerura kugira ngo babashe gusasa windi ni mato nuko ngo mu myaka 14 nahanga huba nahanga hamba nakuvuga ngo kuhava nuko ugiye kwa muganga wava nuko bamba ngiye nko kwa muganga nkuko babona byakomeye kongera ukazo kicara kongera nkagaruka yabwe kugira ngo nzinjire hariya mu muryango murabona kugira ngo nzinjire bajyana kagare bagashyira hariya kunuza bagaterura mu maboko kandi guterura ntabwo bajya bafata mavigura babara ahantu hose mba mboroga nuko sinjye urota bamara kugeza hano bagatera bagatereka iyo ngeza mba numva ubwo bwanjye bwa tashe ariko kandi noneho niba nanyeganyeje uyu munsi no gukaraba byonyine mbiswe ngo bankarabije gutyo nuko mba nanyeganye imirwari cy'umweru cyose ahantu hose harimo kumbabaza kumbabaza urabona ko ahantu amaboko yarabyimbye amaguru yarabyimbye ntiwaje n'igituza hose ubuse nahindukira ngo ndebe inyuma hariya ntabwo nareba hano reka da umutwe umeze utya cyo kurareba muri televiziyo gutyo nkongera nanone ngahindukira gutya ku njyanye n'igihimba cyose kuko ijosi ryo naryo kubera ibinyibumba iyo baseguye nabi bashyizeho ibintu nabi nkagira gutya umusaya gutya kaza kwicunga ngasanga ariko meze nuko nirirwa urumva ntabwo ndyamisha urubavu ni gutya nyine amavi ntahina ntahina uko birambije gutya niko bihora birambije ntabwo amavi ajya ahina yaragagaye noneho n'ibirenge rero ubu sinavuga ngo ikirenge nagira gutya ngo nkizunguze gutya ni ugupfa kuzunguza gutya mano ngira gutya ariko aho ikirenge gihuriye no kuguru dore ko ariho uburwayi bwabanjirije n'ubundi ntabwo nshobora kuvuga ngo wagafata gutya ngo ugahindukize cyangwa ukagira gutya ni ukwicara nigengesereye amaboko nayo ubu ntiwaterwa gutya ahangaha dore hose ni uburibwe mba ndimo gushira cyane cyane mu magufwa imitsi niba hari amaraso atagenda simbizi mu by'ukuri umuntu wese dukurikiye kimwe mu kintu yakibaza ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ni indwara wihariye ni indwara batigeze wenda babona uko bavura wenda abaganga bo bakubwiye yuko mu by'ukuri ari ukubera ikibata nta buryo bayivuramo none ko buriya muganga rero nawe avura indwara yiswe izina yasibonye mu maraso cyangwa mu mitsi cyangwa mu magufwa ariko noneho indwara itagaragara muganga ntiyayibonye ntabwo yayibonye nibyo bavuga ngo ni misinozi nibyo baduhere bampere ibyo binini ariko aho kugira ngo bimvure ya ndwara ahubwo bintera diyabete ntabwo byamvuye nabyo ni kwa kundi muganga ashakisha kumva yakubeshya beshya kugira ngo wumve ko yakwitayeho ariko nta ndwara yanjye yigeze igaragara sinakubwira ngo yitwa ngo ukipe keretse kugagara kandi rero n'ubundi hariho nuko ntanavuga ngo ni pararize nanone iyo biba pararize guparariza dore bije nyuma aho amavi akagariye ariko ubundi umeze kundi ndwara nubwo ntumva neza cyane cyane akakarwaye igihe kirekire sinumva neza ariko ndakumva ntabwo wagira gutya ngo mbure gutaka ndakumva n'amaraso barayakata gutya bakayumva n'akantu kanshi amaraso agatemba akaza ntabwo navuga nanone ngo ni pararize abaye ari pararize n'aya maboko hari n'ahangaha sinabasha kugira gutya ngo bikunde ntabwo ari pararize kuko niyo banteruye mba nizunguza mba nzungagurika kuko n'amagufwa nubwo ababara ariko
ingingo zirabo ingingo zirajere gukora ntabwo rero ndwara baganga bayibonye ngo bambwire ngo byitwa gutya niyo babibona nabo bakamenya indwara yitwa gutya barayiboneye umuti none rero ubwo badusezerera uko babona byabonaniye nange rero hamwe no usibye gusa kubwira imana ngo ni wowe ubizi bica umanisha kandi ntabwo indwara nyizi hari umuntu dukurikiye muri aka kanya umaze ukwezi umaze umwaka ari mu bitaro cyangwa se afite n'ibindi bintu abanye nabyo kubyihangana no kubibana no kuba yanagira umwanya wo kuba muri kutuganiriza gutya kuko navuga ngo birarenze ni igitangaza cy'Imana kuba ubabari mubayemo uburyo mubayemo mushobora no kubuganiriza abantu mushobora kubisangiza abandi n'ibindi mu gihe utumwa muhereza umuntu uri mu bibazo navuga ngo wenda abantu benshi bazi inkuru ya Yobu njye kubwanjye inkuru ya Yobu numva nk'amateka ntagihuye n'inkuru ndi kwibonera ndi kubona umuntu turi kumwe muri aka kanya umaze imyaka 14 ababara bidahagarara yicaye tsinzi birarenze ariko nimugira ubutumwa muhereza umuntu udukurikiye muri aka kanya utakaje ibyiringiro kubera ubuzima runaka arimo cyane cyane n'abari kwa muganga bari ku gisasiro cy'uburwayi niwe ubutumwa nanjye naho umuntu rero usibye gusa kuvuga ngo ihangane nta kintu navuga naho ubundi kubabara ko ubabara pe kubwije ukuri ngo nyifatwa mu mwaka hari wa mbere icyo gihe narababaraga cyane nageze ubwo mvuga nti ubwo ndi kumwe n'abantu nta n'uwagira icyamarira nta n'icyo nakora satana amaze kunyinjiramo ugomba kwiyahura naravuze ngo hari umuntu wajyaga aza gutwara ibishingwa bijyana ku modoka umuntu w'ikigo ry'ubugi ndavuga ngo nzamubeshya mutume ikinini cy'imbeba ku muhanda uko zinagituma umwana ngo akizanire ariko none ijambo ry'Imana rimbyaho cyane kwiyahura ni icyaha Imana itemera uyu mubabara n'ubundi ntawe naba nkuhungiye ni Imana rero ndavuga ngo ari wese ubutumwa namu natinya Imana kuko habayeho kubabara ukurikije ukuntu urimo kubabara n'ukwezi kumwe konyine ntiwakumara n'umwaka kugira ngo mare umwaka mfate uwundi hari igihe byageze muri iyo myaka ya mbere mbese nko mu myaka nk'ibiri ntabwo nabyakiriye rwose abe na gato n'ubu nubwo ntabyakira kubera ndababara pe ariko uko biri kose ntegeze kumera nk'umuntu ubimenyereye aho mariye kumva muganga yavuze ngo simbishoboye birananiye naje numva ngomba kwihangana nsanga rero icyo nahasangije umuntu abwira umuntu ni ukuri pe Imana iyo iri kumwe nawe ni ukuri nta kintu utashobora kuko urababara ukarira amarira akakurenga ukajyaho ugatuza uti Imana irabizi ijambo Imana irabizi ni cyo ngomba kubwira umuntu niba mbonye icyago cyaje nk'uko ni ukuri nta rindi jambo kuko nshobora no kuvuga nti umuntu turi kumwe ntabwo nyitayeho tabe na gato akora n'iyo tekereje ukavuga se Imana ubu koko nzabwira umuntu ngo twirirwe twicaranye hano mu nzu we niba ashoboye kujya gukora twicane nirwe mureba noneho ngahitamo kuvuga ngo bajye bagenda bakingi abo zajya bazira Imana izajya inda bahansange naho ubaye ibyo bya bindi bya kwihutira kumva urimo kuba abantu na kiriya cyuma ntiwatinya niwibwira ngo nashatse kwiyahura nk'abitekereza uyu munsi cyangwa ejo bitambamo bitagabanyuka sinabura aho nagikura rwafata n'ikintu nkagikurura kikanyegera bagasanga namaze kwibaba ariko hamwe n'ijwi ry'Imana gusa icyo nasangiza umuntu ni ukuvuga ngo jya mu Mana kuko hari ahantu henshi cyane nagiye numva ari muri radiyo hari se no mu ijwi ry'Imana rivugira muri wowe hase kuko hariya uriya muntu bavuze ngo mbese uriya muntu uko yabaye impubyinyi ni ukubera umunyabyaha cyangwa se n'ababyeyi be Imana ngo reka da si uko bimeze ahubwo Imana yashaka kwigaragaza muri we kandi ahandi nanone Imana ngo yagiye gutanga Yobu itamwanga ntabwo yamwangaga pe hari ahantu nigeze numva nyine agenda turi mu materaniro numva umuntu yigisha avuga ngo Imana yaravuze ngo urabona satani wowe watumye nyamukira Yobu nkamuhora agatsi kugira ngo ntinyuze amagambo yawe nanjye rero ndavuga nti Imana icyatumye ibima yabonaga ngo nzabishobora mureze njyane yambuze induru niyo navuze induru umwana wanjye yarapfuye uwo munsi yapfuye ntabwo twari tubizi pe yari wa muntu ugenda na ziriya modoka zijya hanze nta n'icyo twatekerezaga tugiye kumva twumva inkuru yabaye ngo nepfu arapfuye mana yanjye mu byumbe namwe mwishyira umwanya wanjye nahise do
uko mwezi wa kumuti mduru kumuru na mwenye jinduru na nendi jambubuzi mbuzi nduru chane wanubenti wala hulu wango wa mchecho wa hichi barazadere wala hulu wajira honga ho wajo alu wanumbe sabji gamba ngo nepo ya rapu ngo mbuzi nduru na kukwezi kula hari chini jishuwa kuzi chika ukura mwuri mwuri chika ukura mwuzi na zosu genda mwa ukumpari kwa sima naira kwanza alu wana sinati nanu ya sinati tinda ho ari wawo mbwire mana ko mana ndimo no gusenga koko wantwanyije mu bandi bose undushye mu ruhunga no gutya kugiwe me ku bintu bingera ngo koko no kubereke kandi gatima nkatoga ni mana nari ze byacitsa kandi gatima gakambwira ngo ihangane natekereza rero ko imana buryo yagutanze icyo ngo utayikoze so niba yakwizeye ukurikije kuramutse umvise ikibikije nk'icyo ukihutira kubabara no kurakara se utwara no guhitana umuntu umuntu ashobora kuza kuvuga uvuga ubusa kukabana yes bamushari ariko noneho icyo nababwira umuntu nja kubwira ko nubundi turacyari mwisi y'imiruho hari uwo bizageraho hari uwo tuzageraho n'ibindi bityaya wenda bitari nk'ibi byanjye cyangwa se bizarengaho aho umuntu ajya gupfa burya aba yahuye na byinshi cyane kugira ngo ageze n'ahasamba agapfa burya aba yahuye na byinshi ariko icyo navuga cyo ukwizera imana yonyine kuko ibyanze bikunze bikubaho imana yabyemeye ntabwo byapfa kuba kukubaho imana itabizi kandi n'ubundi byaje niyo wateka ibuye rigashya ntabwo wabisubiza inyuma aho rero niho nabwira umuntu rwose wese uzahura n'ikibazo nk'iki ngiki ko azihangana igikuru ni ukwihangana ariko nabwira umuntu kandi kwihangana nabyo bikaba mu byo ukabihabwa n'ijwi ry'Imana ijambo ry'Imana rihora ngo nimbuti itabura rihora turyumva mu mutima wacu niyo waba udakijijwe naradisigaye twigisha urwo ngo nirwo rubanza tutagabona uko tuburana Imana izatubwira ngo mbese ni ikitumvise kera ntabwo amaradiyo yabagaho ntibavugana n'iby'Imana ariko ubu ngubu wareza kumva n'umwana mu muhanda ukumva arimo araririmba n'indirimbo yonyine ishobora kukwigisha ibyo ari byo byose wagiye nabwo ari umuntu nk'uko nguko yumva imibabaro waje ajya agira kwizera umuntu dukurikiye muri aka kanya uko biri kose ntabwo bisaba ngo twongere andi magambo mama tubwiye ubuhamya bwe inzira yose yaciyemo byose nizera yuko abantu ba ntabwo ari benshi baciye bamaranye uburwayi mu bubabare nk'uyu mubyeyi ariko yarakomeye yarashikamye ni ukuri buri wese nawe ashobora kuba yakomezwa nawe byanze bikunze ku ruhande rwe afite uko yari abayeho afite ukuntu yari yahanganye nabyo ariko turi kumwe na Maneri araza nawe kutuganiriza tubwire nawe ubwe ku ruhande rwe nk'umwana hari ukundi kuntu yari akeneye kubana na mama we hari ukundi kuntu yari akeneye kumva mama amuterura mubana ubundi buryo butangaje bumeze ukuntu kuri uyu munsi ufite abuzukuru mama ntago uragira uburyo bwo kujya gusura umwana umusore mu rugo ariko amakuru dufite ni uko umuhemba uko bimeze kose reka noneho tuze mu buzima navuga ngo bw'umunezero kuba wenda uyu muhungu yarakoze ubukwe ukahaba ariko ntubashe kumusura byo bikumerera gute cyangwa se kuri ubu ngubu ufite abuzukuru byaranzengereje ariko hamwe n'imana burya ngo itera amapfa itera n'abo bahahira niko bajya bapfuka iza ni bibi ngo ikiri kuzimu ikanakurayo ni uko bisa kose twe turi abantu bizi ko intege nke z'abantu abanye nanjye nyine muri ubwo buryo uyu mwana umwana uriya mukuru asaba no gukwa simbizi nabanze kaga mu nzu bakagenda mukuru wanjye niwe wagiye ntiwankenyereye aragenda ajya mu mwanya wanjye ibyangombwa byose by'umubyeyi ntiwabyakiriye cyose abingezaho kumva ibyo rero urumva ko n'umubabaro urenze uwundi yonyine reba kugira ngo bakinge bagende kariya kana kari kakira gahinja ka kandi kambaga amazi akana kari gatoya kuko wansigaranaga nawe ubwo mu nzu nasigarana nako hariho n'igihe kigeze guhagama mu ntebe mbura ukuntu wakuramo nkajya nkagira gutya nkakoma mu mashyi ngo kandebe kagenda gake gake mbona kavuye mu ntebe kari kahagamyemo niyo mpamvu ariko n'ubundi yaba ari gusanga hano imeze n'umwuka ariko Imana yagiye imfasha muri ubwo buryo ubwo rero mu by'ukuri narababaye pe reba nawe kugira ngo umwana wawe ariwe ufite wenyine akora impanuka nk'iyo ngiyo
byari bitangaza mbega ngumva ni nk'ukubitwa n'inkuba noneho rero reka bajye kumuhamba rero kose abantu benshi babyimpaka ahangaha ese umuntu muramujyana n'ubundi ko atari bugera mu gatenga mwamuretse akaguma ahangaha abandi baterekada n'uwo muntu wari ufite iyo modoka yaravuze imodoka ni yanjye namurambikamo cyangwa ngo nuko mumuterura ariko sinemera yuko nepfo bajya kumushyingura mama agasigara ahangaha mu nzu barahanjyana nubwo nabaje kogerayo ariko nacyumva ko ni igishako kibi cyane gikomeye ubwo bamaze kugeraho imodoka yahagaze bo baragenda nsigara ameze gutya mu modoka yageze ko baza urumva icyo ni ikintu nacyo utagukomeretsa nabicya byarambabaje umva birenze ukwemera urumva noneho rero ndogera none igihe cyo kugira ngo aba bana bakore ubukwe nabyo nuko byagenze sinabashije kugerayo ariko hamwe n'Imana ngira ngo naberetse amafoto ukuntu akurikirana hari urabona hariya nari meze nk'umuneke nta nubwo nari kubasha no gukandagira hasi kuko sinaciraga n'amacacwe ngo agere hasi sinanyeganyegaga hariya ariko Imana ibonye hari bwa bukwe ishaka ko nzabutaha gake dore n'ubu hari igihe njya ndeba ukuntu mbyimye ngize gute nareba ariya mafoto uko akurikirana kure buriya mubiri muzima wongeye ukagaruka ningeze wawuzanye nta n'umuti nanyoye ntaki rwose nta simbizi nyikora mbona agahu kazima kagiye kagaruka bwa bwimba bwari bumeze nk'umuneke mbona biracogoye ubwo rero nakubwiza ukuri Imana yaciye inzira kugira ngo njye muri ubwo bukwe cyabaye nk'ibintu bikomeye ntabugiyemo ariko sinabugiyemo nk'abandi intebe nicayeho niyo natashye nicayeho kandi nabwo bagomba guterura uyu yasize umugeni kwa kundi bajya hariya bajya kwifotoza bansindagira mu modoka bikabarira ngo dutahe uyu mwese ku mugeni aho yarahagaze araza kubera ko wari umenyereye guterura no gutsindagira ukoze ukunanwa araza ni ukuri kw'Imana araterura yageza ku ntebe aratsindagira nuko akubitaho urugi aragenda ubwo urumva icyo nacyo ni ikibazo kuko ni ukuri kw'Imana mba nagiye hariya nkashengererwa nk'umubyeyi nkakora ibitangaza bikaba no kwifotoza urabona ko twagiye nkicara ku kagare akadufotora kuri ubwo buryo ubwo rero ibyo byose ni ibintu byagiye bimbabaza pe bimbabaza bikangeza kure ariko nkomeza kwihangana ubwo rero ibyo byose urumva ko kwabagendaga babikora ntibyuzure nk'uko nanjye byagakwiriye byarambabazaga abana ibyo nabyo ni ibyishimo dore ibyishimo rero nanone naje kugira ni bwa buhamya n'ubundi tugikomeza niba bitabakereza nta kibazo rwose ubwo nepo ajya gupfa iyo bituma mbabwira ngo ibintu byanjye byose Imana yari birimo yego nepo ajya gupfa yabanje kugira inzozi araza arambwira ati ariko mama ati narose yajyaga ajya ku kazi akora epfuriya muntu hariya za gikondo anyura hariya mu kigo cy'abajepe hari akayira kacaga mu ishyamba kanyura hasi ku mugezi kakambuka kagera hakurya igikondo aho yakoraga atuzi ko narose nateye hariya mu kije pe muriya nzira y'ikinyarwanda ati nkatoragura umwana w'umukobwa ari mu ishashi muri ambaraje ngo iki ati namutewe n'ukuguye n'ukuri kose ati mbona umusirikare anyirukankanye cyane ati turagenda tugeze hasi nyarukombe mu muhanda ati mpura na papa ndamumuhereza ngiye ndakomeza ndagenda urumva izo nzozi zambere igitangaza reka rero amare uwo mwana nyine bari bamumpaye ngo njyewe mucumbikire wari wa mumpaye nawe n'umwisengeneza wanjye wari inshuti n'uwamureraga ati abaje kwiga hariya kuri adebe acumbika hano ubwo ngo ibyo ngibyo byabaye ni inzira Imana yari yaciye kugira ngo nsigarane umwana pe abantu barasakuza cyane ngo ntiparabyaye bose uno mwana w'umukobwa uko ashobora kubyara afite imyaka 15 cyangwa 16 ni ukubera icyo umwana w'umuhungu yabyara bagaca igikuba byamaze niba yabyaye icyangombwa ni uko umwana ataziba yego numva nyine ntabwo niyo byigeze bihumbira mbere y'uko uwo mwana abaho ninde za nzozi ni ukuri nta n'agashweshwe ubyumva nibwo bwa buhamya nshaka kugira ngo mbabwire rwose burya Imana ijya kuguha ikintu niba nzika nagiteguriye we nari ikintu gifite akamaro nima muda ariko mu buzima bwanjye rero ntangiriye hasi nanone nabonye nabyaye ntinzi koko muri make nabyaye maze imyaka 4 dukoze ubukwe muri iyo myaka 4 mbonye mbyaye wone po ngumaho umwana arakura rinda yiruka nanone hari muri 82 muri 86 ubwo na uyu nguyu yavutse ubwo nari mbonye namaze kwihana ntihabyahare n'ibikibaye nubwo imana yamaye ubwo nakomera utse
hamwe n'Imana rero umuteguro w'Imana aho mariye mbonye mbyaye abana b'abahungu basamana koko kuma nagera mu zabukuru akaba agomba umwana w'umukobwa amwegera mana wa koko wampaye kana kakobwa nubwo umbona kubyara bitakibayeho nange nkaza gatoragura muri amperope rwose ukakamba niyo nagatoragura mu bishimo iyo ya inzozi zose amaze gusohora buri n'iyo nuse nayo nyibite mbere byari bitabyanabo ntabwo nari nakumva n'izo nzozi z'umwana ariko hari akambitekeza mana koko I'm going to go to the house. Ashaka kugira ngo hari umwana pire munda ariko yamane ndakurahiye niyo watekuye rigashye nuko igihe kiragera rero mbona wabyaye umwana w'umukobwa ntahandi niwutiye kureba icyo gihe naye nkibaza kugenda narebye se n'iki kivutse para umukobwa rero uyu nuko mbona umwana w'umukobwa papa umwana w'umukobwa n'ukuri pe mbabwije ukuri ko ari ubuhamya bukomeye na n'ubu niyo nagera sinzabyibagira umwana amaze kuvuka rero bibaho imagambo biravugwa biki byose umukobwa amaze kumutujugunya ise ajya kwitupa rya mata umwana rwose turamureba nta ndwara uriya mwana yigeze agira kiretse ko nyina yigeze kumutwiba abonye ari umwana amaze kurya cyane kiza cyicara hasi aramutwiba aramujyana amugereje yarari amufata nabi umwana yaje yacetse imenwa yararwaye nabi araba ntiyongeye no kuza kukunyira kumujyana urumva ariko umwana wacu yarakuze neza arakura abaho ngaho noneho rero reba za nzozi rero wa mwana yarose ubwo nagarutse inyuma nibuka za nzozi yarose kandi yashashi yavuze ngo yariteruye arayiruka nkanahura na papa we ngo arayimuha ayizana mu rugo arakomeza aragenda yasanze ari rwa rupfu we yazanye umwana amuhereza sekuru ubundi arikomereza arigendera wa mukobwa wacu aramudusigira na n'ubu iyo mureba hariya ngira gutya na mama we nubaha imana ikora ibitangaza urumva rero uwo mwana yavutse mu buryo bwo gutangaza abantu ariko ari ubushake bw'imana ari n'inzira yayo ari na rya sengesho nasabye imana mbese yari impiguriye umuhirwa rwose koko umwana wanjye musigarana gutyo n'ubu ari hano nabo nyina rero mama we kuva mubyaye ntigeze asubiza amaso inyuma ahubwo yumvise yuko papa we yapfuye aza kuza ngo aje kumwiyandikishaho nabo yongeye biraserera dushaka kugira ngo tumwiyandike baratubwira ati rero umwana aba agifite nyina yaje no kubivuga umubwiye ngo muramwiyandikaho mumwandikishe ariko umwana burya agira igihe agera akaba atakiri wa nyina cyangwa iki mwebwe kuva rimwe mwebwe murimo mukumurera nta kibazo azagira umwana wacu agahubwo aho umwana wacu gutya gusa njya mbabazwa nuko nyine yapfuye atamubonye yamubonye mu buhinja bwe ntabwo yapfuye amubonye ariko ngo nyuma yaho urumva niba abuzukuru imana ikimba nakuriya we sinamwita ari umwuzukuru numva ari bucura bwanjye ni ukuri pe kandi nabazi ko ari njye mama mama we ntamuzi murabyumva papa we yapfuye mbese amubonye amumenya n'amafoto yari ayafite hariya yarayabitse ariko azi ko ndi nyina azi ko uriya musaza ari se azi ko yari we papa nuko nyine nuko bimeze kuko nabo bamuha kenya y'ababyeyi bose uko bisanzwe uyu ni umurihira ishuri umwana akiga nta kibazo kindi gihari cyane cyane ubwo rero urumva iryo ni ishimwe rya mbere nongera gushima imana nanone rero ari abana bavuka ubwo ukuntu byagenze hagati aho ngaho yahise akora ubukwe ariko abikora n'umukobwa wabyariye umwana iwabo nawe ariko kubera ko yari amaze kubyara uyu kuko uyu wacu ni nawe mukuru turabyakira rwose turavuga tuti nta kibazo hari bikundaniye nuko birabana ariko icyo nongera kuguha ubuhamya uwo muhungu wacu mukuru w'uyu yari wa muntu ndetse no mu buhamya bwe barimo kumushyingura icyo yakoraga ni uguseka yari wa muntu utakwereka ko yarakaye yari wa muntu mbese kubona uyu nguyu ameze byari binarenze nawe ni nk'uko yahoraga ari wa muntu yabona umukecuru ntiyamusuzugura nanjye ubwanjye yari umuntu w'umugabo ahubwo akava no mu rugo afite umugore we
aho mariye kurwara akaza gafata imyumba tena akajya gujesha ku cyumba kayizana yego nuko iko mara ari ubuhagari wa mana mwiza koko none we mukuru wanjye yarambwiye ati ariko ngiye nti wabazwe no kurwane po atari kubugura bizi neza ipuko yarakijijwe twese tubireye ari umuntu tuje pe hadari n'igi imana buri giturebera imbere hatazaza yarakunze ubugingo bwe imana ishobora no kuba yamuciye atari kumwanga ishaka kugira ngo mwandurure ati ibyo nibikaje bikubabaza byose byose tubishyira ku rugero kuko nepo yagiye mu ijuru yego nuko nyine nanjye nabishimye imana ariko ntiyagiye gusa nyasize abantu yego ubwo n'umuryango nyiri kumwe nawe hari n'abana b'abahungu babiri none uyu nguyu nawe rero Humanity rekada abo ni bahagije ndashaka umuryango umuryango irongano urabona ko byabahungu kandi ubuhungu burya kimenya ko ari ba muryango ni ba muryango nago bavuga ngo n'umukobwa n'umwana ariko mubera uyu mwana ajya mu kandi gace ariko byazina ihora ryitirirwa wa muryango w'umwana w'umuhungu nuko Imana yangiriye neza nkayiha amashyi nkaniha n'icyubahiro agirwa nago agakobwa Eh? Naweza ngo. Aba ndacyategereje. Naho biraje. Naho biraje n'abiraje abantu we naho biraje biracyaza. Wenda n'uza gukurikira. Amena bo bose n'izina rinyitirirwa umunsi nzajya gushyingirwa, gushyingurwa. Yego. Oriya nibo bazaye. Bazakurekeza ufite abantu bagomba kugukurikiza. Turanezerewe. Dushoje ibyanjye kuzuye abantu twatangiranye ikiganiro cyatangiranye mu kuvugana inkuru itanejeje n'inkuru ibabaje ariko nanone n'inkuru igamije gukomeza ubukingo bw'abayikurikiye reka mu matu bashimire cyane cyane murakoze ramwe rwose kandi baho umugisha hanyuma wenda umusoze tugire isengesho mu senge hanyuma cyangwa natwe reka tubikora Turasenga rwose pe Imana nicyo kintu cya mbere Imana idusaba. Yego. Senga Imana. Amen. Imana data mu izina rya Yesu. Turagushimiye kutajya uhinduka. Nukuri. Buri kimwe cyose ukora ugikora mu mugambi wawe. Ntabwo tugisha inama kuko ibyo ukora byose ijambo rya rirambwira ngo ibyo nibwira kubagirira ni ibi byiza ntabwo ari ibibi. Niyo byaza twebwe mu isura yacu ari bigaragara nk'ibibi ariko muri byo habari mineza yawe Mana uyu munsi nago twari kuzagira impamvu ituma tumenya umubyeyi ariko washimye ko tuzamumenya ndetse n'abandi badukurikiye muri iki kiganiro bakazamumenya kubera yuko washimye yuko agira uburwayi ariko kawumurindiramo kugira ngo uyu munsi agire umuntu umwe babiri batatu bazakomezwa no kumva ubuhamya bwo kumva imyaka 14 abayemo ariko akaba yarakomeye akaba afite ijambo ry'ihumure akaba afite ijambo ry'inkomezi akaba afite ijambo ryo cyo gutuka ngo gusebye avuge ko wamutereranye wamutaya ahubwo ukomeje kubana nawe umunsi ku munsi Mana mu izina rya Yesu n'ukuri turakunyinze kugira ngo ukomeze umutima wo gukomera kugira ngo arusheho gukomeza n'abandi yaba twebwe tuganiriye nawe yaba n'abandi basagandira nawe reka ibyiringiro byonyine abyo bizamuzamuka mu mitima ya benshi reka ukomeze kubana nawe n'ukuri ukomeze kumuhumuriza ukomeze kumukomeza mu izina rya Yesu ubushake bwawe ureke bukomeze kuba ku buzima bwe ndetse n'umuryango w'umukikije mu izina rya Yesu urakoze nyagasani Imana Amen. Nanjye ndagushimye mwami wanjye naguhimbaje kuko utajya uterana bakwizera nagushimye kujya usohoza imirimo yawe yose uko wayitangiye ukayisohoza uva ushyira ikuzimu ukanakurayo ndacyagutegereje Imana kuko mfite umugambi kandi ndacyagushima kuko ibyo ari byo byinshi cyane wasohoje n'ibyo wari wansezeranyije ari amasezerano menshi cyane wansohoreje n'ubu ndacyategereje n'ayandi nukuri igihe nawe napfa ngo hanyuma ya zero urakora wagize neza rero gutya mwami wanjye ni ukuri mbona abashyitsi baza kunsura nganira ku byawe nyaguba Imana ishobora byose ntanga ubuhamya nk'uko naguhigiye ko nzagutangira ubu nzahatanga ubuhamya bw'imirimo wankoreye nanubu biracyahari ni byinshi hari igihe gikwiriye nyakubaha Imana ungiriye ubuntu ugatuma nongera guhagarika amaguru yombi kandi byashoboka kuko na Lazaro waramuzuye amaze warirengagije uko byari byakunaniye kugerayo ahubwo wagiyeyo kubw'uko washaka guhesha izina ry'Imana icyubahiro uratinda ugerayo utinze kugeza ubwo bene nyina bari bamaze kubabara bavuga ati ko yadutereranye ariko wari ufite impamvu kuko arababwiye ngo nibagira kwizera barabona ubwiza bw'Imana nanjye rero nk'uko wazuye Lazaro ukamuhamagara rimwe gusa wahamagara rimwe gusa ngo Lazaro ahita asohoka mu mva nanjye rero ndakwinginze Uwiteka Imana ntakutabura kubikora
nanjye ubishatse bavuga ngo yewe ngewe so kureba izuba ndacyagutegereje ndi kumana ndindiyemo iminsi ndindiyemo ni myinshi cyane sinzi iyo kiri inyuma yaha kuko imbere yawo simbizi tumenye ibirangiye ariko biri imbere bizwi nawe kandi kutazaterana wakwizera nta nubwo uzakoze isoni bakwiringiye mu izina rya Yesu ngaho rero Uwiteka ukomeza ukora imirimo n'ibitangaza n'ikindi gihe ndongeye gutanga ubuhamya ntabwo mutanze neza kuko turimo kwihuta hari igihe gikwiriye nzatanga ubuhamya kandi nkavuga imirimo wakoze haleluya icyubahiro ni icy'Uwiteka Imana yacu ngaho gumane n'abatwumva bose n'abatureba bose kandi abenshi cyane bagire kwiringira bagire kwizera kandi bambikwe imbaraga nuri kwa muganga n'abarwaye corona muri kino gihe n'ukuri buri wese yumve ko ashobora gukizwa n'Imana yonyine kuko abakize nibo benshi kuruta abapfuye haleluya rero ishimwe ry'icyubahiro ni ry'Imana nta wundi muntu uzahabwa icyubahiro ni cy'Uwiteka Imana abafite amavi yo bose bapfukamira Uwiteka haleluya izina ry'Imana nihabwa icyubahiro nuko nsabye bike nk'abana b'abantu ariko utanga ibidukwiriye nk'Imana mu izina rya Yesu Amen. Amen.